Ari kuvuga ngo umukobwa namubabarire. Umukobwa? Eh. Ni umugabo wawe se? Uyu ni umugabo wanjye, ariko tumaranye imyaka 2. Afashwe ari kuvuga ngo umukobwa ngo namubabarire, ngo yaramuhemukiye, ngo igipangu cye ngo yagisizemo undi mugore. Muje hano? Tuje hano bandangiye uyu ko ari umuganga rwose namfasha nabarira umugabo rwose. Musabye imbabazi rwose muganga. Kamerama, kubabona neza? Ntabara rwose. Kubona ntazi ibintu, kubona bari. Nabara, dore yameze n'ihembe mu rutugu, yameze n'ihembe mu rutugu. Oya, yameze ihembe mu rutugu rwose muganga, nabara. Ni ihembe? Ii, ni ihembe. Kamerama, babone bukabya. Ni ihembe, ari kuva n'amaraso. Ayiwe, muraho? Yego, ah, ah. Muganga, muganga, mudutabare! Muganga, muganga, mudutabare! Hano baturangiye umuganga nguhe ubutabazi. Umugabo n'umugore bamatanye, kandi umukobwa ni uwanjye. Hari umugabo wataye abana batanu, we akajya mu ndaya. Yewe mwa babyeyi mwe, murumiwe. Muganga, dufashe, dore n'uyu mwana niwe none ari kurira. Dufashe, muvure vuba. Hayi, nka rero. Yewe, ataye bombo. Muhishe ubwambure bwanyu. Mwambare, mwambare. Mwambare, mwambare. Muzongera. Mwambare, muri hatwitse. Ambara gutya y'intuza. Ewana, sasa rero izuba ryo ryambanye igikenya, izuba ryambanye danger. Agace nkagezeho, ariko ndabona ikintu bita kuyoba, ndabona aricyo kintu cya mbere nihuriye nacyo. Ntago ahantu, cameraman, ntago ahantu ndakomeza kuyirukanka pe, ntago ibintu biraza kuvamo. Reka ndebe ko. Nyuma rero ndabona ibi bintu ntari buze kubivamo, sinzira umuntu. Cameraman, ndabona uyu muntu bisa nkaho nawe ashobora kuba ari umutekamutwe, kuko na phone ye ndabona idaci. Noneho iciyemo. Man, ntabwo umuntu yakomeza kwirukanka gutya. Allo? Oui, Zisita, biteze? Ni byiza, ndabumva abanyamakuru. Ahantu uri kumbwira nahayobewe, noneho ngiye kukubwira aho mpagaze aba ariho wansanga kabisa. Oh, murambabarira nakerereho gato, ariko ndi kuza mbagezeho. Ni imbere y'inzu, ahantu hari inzu nini ya kadasiteri nyine isize sima gusa, isubu nakubwira gute, isize ifite agapangu k'amatafari. Nabagezeho, nababonye. Sawa sawa. Biteze? Umeze neza? Meze neza, muze tugende. Niko uranyirukanyije koko? Nagize gahunda nyinshi. None se mwana, ibintu byo kugendagenda uba warabimenyereye? Tuba twasuye n'abavandimwe. Nicyo cyatumye rero nsa nk'ukererwaho. Reka. Nicyo cyatumye nsa nk'ukererwaho gato. Hagarara gato ubanze utubwire. Nibazaga ibintu byo kugendagenda uba ubimenyereye se? Bo, ibintu byo kugendagenda urebye ntago nsa nk'ubimenyereye. Ariko Reba akantu kariho. Yego. ariko kubera nyine ibibazo tugenda duhura nabyo mu buzima, bijya bituma tugenda. Ubundi ibintu byo kohereza amafaranga, mukayohereza abasore muri hanze se, mukayabohereza mu Rwanda, ko ngo bari kuyabarya muri benshi, menya atari wowe wenyine. Bo, uri kubona hari uburyo wenda uba warabanyemo n'umuntu, mu by'ukuri ntabwo tuba tuzi ngo imitima y'abantu imeze ite, uretse ko nyine hari igihe bigera abantu bakaduhemukira. Hari igihe kigera abantu bakaduhemukira twebwe mu buryo tutatekerezaga. Mu buzima bibaho. Muganga wamubwiye se ko twazana ibintu bikagaragara, bikagaragarira amaso y'abantu? Muganga kuva ejo twaravuganye, arabizi neza ko uyu munsi ari gahunda. Nari namubwiye ko hari abashyitsi turi buzane, kandi abo bashyitsi harimo n'abanyamakuru. Yakwemereye ko byagaragara? Yanyemereye yuko bigomba kugaragara. Kuko ni umuganga ushoboye pe, arashoboye. Umuntu wamundangiye arabizi neza ko ashoboye. Iyi nzu yawe ikagaruka? Iyo inzu yanjye igomba kugaruka. Igomba kugaruka kuko nayitanzeho amafaranga menshi. Nayitanzeho amafaranga menshi cyane. Waraguze, warubakishije? Njyewe naguze inzu yuzuye. Naguze inzu bubatse yari imaze kuzura, gusa haburagaho akantu gatoya kari finissage, ariko nako nagerageje uburyo ngomba kugatunganya. Umusore ayirongorera mu nda? Arangije nyine azana undi. Yego. Mwari mwemeranyije kubana? Twari twemeranyije ko tuzabana. Twari twateguye ko tugomba kuzabana mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ugiye kuza. Yego. Tugereyo turebe ndebe. Reka tugereyo. Kuko ubu banadutegereje kubera ko nakererewe, badutegereje batubuze. Tugereyo. Kubona ni ahangaha twahageze. Babwire ko twaje, niba batwemera nta kibazo. Natwe twakinjira ntacyo bitwaye. Kamera, reka mbanze ndebe bano bantu nabonye bajya biruka ku bantu basanga tumeneye kamera. Muga mwiriwe. Mwatwakiriye se? Ni karibu. Ndabona atabona neza yiranjure. Ibi ni ibiki biri hasi mwakabyaramo? Kamera magera hirya gato. Ni imiti? Oya, nta kibazo kabisa. Ni umuganga n'uyu se? Uri kubona kugira amenyane n'uyu muganga nabanje guserera mura n'ibibazo bikomeye. Uzi ko ikibazo cyanzanye hari ikibazo cy'inzu. Ubundi ukuntu byagenze, intangiriro y'ikibazo cyanjye nabaga nari mu nkambi yo ku Kibuye, nuko nyuma nza kujya muri Amerika. Noneho ariko mbere yuko njya muri Amerika nari mfite umuhungu twakundanaga, twari inshuti, duteganya no kuzabana. Nuko bo ngenda dufitanye gahunda, ngeze muri Amerika Imana iramfasha imu buzima, imu bushobozi, nza kubona amafaranga. Mbonye amafaranga nateze indege ngaruka mu Rwanda, ndaza ngura inzu. Inzu mu Rwanda? Ngura inzu mu Rwanda. Noneho uko twari dufitanye gahunda n'uwo musore, inzu ndayimusigira nyimusigamo, ariko ngenda dufitanye gahunda y'uko tuzabana. Twari twapanze ko tuzabana mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ugiye kuza. Ngeze hanze nza kumva amakuru y'uko yashatse undi mugore. Uwo musore? Ko yazanye undi mugore. Nuko nyimara kumva amakuru nza guperereza koko nsanga amakuru niyo nyayo. Maze kumenya amakuru naje gufata indege, natekereje nshaka ikintu nakora kiranshobera. Baza kundangira umuganga, bandangira umuganga bita Sarongo. Umuganga baramundangira, naraje ndamureba, bambwira ko ashobora kungaruriza ibyanjye, anca amadolari 1000. Amadolari 1000 narayatanze, ariko mu by'ukuri sinigeze, nta kintu byigeze bimarira. Naje gusanga bambeshya, nsanga arambeshya, biba ngombwa ko mfata indege nsubira muri Amerika. Ariko ngezeyo nza kumva amakuru ko hari umuganga wa nyawe. Muganga bamaze kumumbwira nibwo nafashe indege ndagaruka. Ubu turi hano uyu munsi, ndumva hashize nk'iminsi 3 ndi hano mu Rwanda. Ndaza ubwo rero ikintu yambwiye ko agiye kumfasha, umuntu uriya musore ushaka kundya inzu yanjye akangarurira inzu, bakampereza n'ibyangombwa by'inzu yanjye. Bifite n'ibyangombwa? Ibyangombwa nayo mbifite, ni ubifite. Ubu niba ari we byanditseho urabigenza ute? Oya, ibyangombwa ni njyewe byanditseho. Ariko ni ubifite, icyo nshaka nuko angaruriza ibyangombwa by'inzu yanjye. Gatoya kameramani reka. Yego. Mukomere cyane. Turaho turashima. Ko murabiturije? Oh, niyo gahunda, ni ugutuza kugira ngo ibyo ngora bibe biri sérieux. Kwituriza. Uyu mugore si ikibazo cye kuko yari amaze iminsi akikubwira. Ikibazo cy'uyu mugore uko abisobanuye niko bimeze. Yaje ndakira ambwira ko inzu yiwe bayimunyaze, gikora muca 500 cy'idolari, yaba yambaye 1000 hasigaramo 500. Ariko ibibazo byiwe narabikemuye. Rebe hejuru bakubona. Yego, tubwire. Narabikemuye. Uwo musore wamunyaze iyo nzu nagerageje kumutera ihembe. Ngo yarongoreyemo undi mugore. Kugira ngo ibyangombwa bye biboneke namuteje ibiza. Uwo musore. Rero ni ukuvuga ngo ikiriho ni ukumbigura asigaye ibyangombwa by'inzu bikaza kuboneka. Ubu arabizana. Barabizana. Barabizana bitarenze iminota 15. 15. Turabibona se cyangwa bimubikorwa? Murabibona rwose. Byabikorwa n'ibanga. Murabibona. Ngo wamuteje ihembe? Namuteje ihembe ko niko kazi kanjye. Iyo umuntu ahemukiye undi ngomba kumuteza ibiza byanga byakunda. Ese mugabo ntuze kuduteza ibiza. Oya, hari icyo mwambimukiyeho se? Ubwo si uburozi? Oke, ntabwo ari uburozi, ariko mu mbaraga zanjye ngoresha urabona iri hembe baryita mudahushwa. Ni ukuvuga ngo za Amerika, za Sudani, za Kenya hose, za Uganda, za Malawi, aho hose unyoherereje ifoto yawe kuri WhatsApp ukanyereza message y'ikibazo ufise ndabikemura. Ubwo uri umupfumu rero? Ariko abapfumu n'abarozi ngo bataniye. Bo umupfumu ni umuvuzi. Hari abantu bari gukoma. Ni karibu, ni karibu. No. Ko ari kuva amaraso? Sinzi ibintu byabaye. Mubayeho afashwe ari kuvuga ngo umukobwa namubabarire. Uyu ni umugabo wanjye ariko tumaranye imyaka 2. Afashwe ari kuvuga ngo umukobwa ngo namubabarire ngo yaramuhemukiye, ngo igipangu cye ngo yagisizemo undi mugore. Muje hano. Tuje hano mbandangiye uyu kari umuganga rwose namfasha nabarira umugabo rwose. Musabye imbabazi rwose muganga. Kubabona neza? Kubona ntazi ibintu kubona bari. Nabaradoro yameze n'ihembe mu rutugu. Yameze n'ihembe mu rutugu. Oya, yameze ihembe mu rutugu rwose muganga nabara. Ni ihembe. Ni ihembe. Ari kuva n'amaraso. Muganga nabara. Ikibazo muganga. Amafaranga ntabwo ari ikibazo nyiriza umugabo. Iki kijeho mu kanya gato rwose yabanjije gufatwa atabaza adashije. N'amasaha 2 mbona ameze ihembe mu rutugu rwose. Ngo yarigize ute? Ngo ni umukobwa ngagishyiramo umugore. Uwo mukobwa rero ntago muzi rwose. Oya pe, afashwa ariko avuga ntago nari mbizi. Ibyangombwa rwose, ibyangombwa birahari. Ni uko ngo uyu yaje guhemuka atatira igihango cyo bagiranye gahunda yo kubana, ngo biriya ni ihembe nari namuteje. Wa mugabo ni uyu? Oya oya. Ibyangombwa biri he? Ibyangombwa rwose ngibi ndabifite. Zana turebe. Uri kubona ngewe narinze mva muri Amerika kubera ikibazo cy'inzu yanjye. N'uyu se? N'uyu nguyu, dore n'uyu musore. Uyu niwe mwakundanaga? Umusore niwe twakundanye, ngura inzu dufitanye gahunda yo kubana, nyimusigamo. Arangije ashyiramo undi mugore. Rero ngewe nta kindi narindi gushaka ni ibyangombwa by'inzu yanjye. Muganga aramfashije ibyangombwa by'inzu yanjye ndabibonye. Uko mbonye bamutekera mu bitugu. Nanjye ntago nzi iby'icyo kintu. Muganga niwe uzi ibanga ry'akazi ke. Njye ntago namenya ngo ibyo ni ibiki. Nari naje ku muganga gusa ndamushimira ko amfashije nkaba ngarurijwe ibyangombwa by'inzu yanjye kuko nari impangayitse cyane. Ibintu mbirangiza yenda mbona nifite. Uraho. Aiwe. Uraho. Ego. Wambabarira ukangirira impuhwe ko kuba agakiza umugabo wanjye kuruza ameze nabi, ko ibyangombwa mbitanze koko wangirira impuhwe, ko nanjye ntari nzi ko bino byose byabaye. Wambabarira koko. Murabigenza gute? Inzu rwose aza tujye no kwa noteri rwose njye kumusinyira uko ibyo mbimuhaye ariko amukiza. Ayo makuru yari yarayagwishe. Ubu nibwo mbyumvishe pe, ntabyo nari nzi kandi umbabarire. Ikigiye gukurikiraho ni uko kubanyishura ngamuha umuti akagenda yemye. Nabo birasaba babanze bakwishyura. Ugomba kunyishura kaza kumuha umuti agende yemye rwose, nta n'ikindi kibazo gihari. Hariya haje ihembe ko mbonye se hari igikomere. Kiriya gikomere iminsi 2 hari abasubiranye uko hakabaye. Ni ibikora gusa cyangwa hari ibindi mukora? Ni byinshi ngora cyane, byinshi. Ni ubuhanga bukomeye cyane. Urabafasha se bantu? Nabi sinzi niba wamfasha. Ariko Ubutabazi none turashaka umuhungu n'umukobwa bafatanye. Muganga mudutabare. Ibintu ni ibikira ko mbona. Muganga mudutabare, muganga mudutabare. Hano baturangiye umuganga nguha ubutabazi, umugabo n'umugore bamatanye kandi umukobwa n'uwanjye. Ni umukobwa wanjye. Bamatanye yasambanye. Bamatanye. Bamufashe pe. Baraje nari mutegereje ngo ngemurire none nsanze yasambanye. Tubanze tugiye kureba abantu. Muganga mudutabare, mudutabare. Dore ngaba mudufashe. Dore n'umwana we uyu mugore yaraje kubimbwira. Nari nje amuherekeje ahubwo ndibwira ngo bamufashe vuba, niba uzi uyu mwana ari kurira, yakomeje kurira kuva kare rwose. Mudufashe, mudufashe muganga, mudufashe, baraje. Nuwo bataye ubukwe hanze. Yego, niwe bari gukomera. Kamerama, urabigira ute? Urabishyira gute? Muduhereze ubufasha, mutubabarire. Mwese mugabo aba Muganga, muduhereze ubufasha, umugabo n'umugore bamatanye. Reka nzoze uyu nguyu. Agiye kuvamo umwuka. Muganga, mutubabarire rero, mutubabarire. Ndabashimira kandi. Wabanje ugatabara se? Ubwo si ibyo bikomeye ukabyara, wabanje ugatabara. Reka manze nzezeruye. Muganga, muduhereze ubufasha. Ndaje. Muduhereze ubufasha, muganga. Sawa. Sha, none ibi ibintu ndi kubona hano, noneho ndabona ari comedy. Indaya y'umugabo, indaya y'umugabo, indaya y'umugabo. Yo, yikuremo ho. Kamerama, nshyiraho neza sha. Yikuremo ho, yikuremo ho, indaya y'umugabo. Wabyumvise? Wabyumvise ryari? Yewe, uyu mugabo yagiye guswana mu kanya, yataye umugore. Hashize nk'iminota- Agezeyo bamushyiriramo imiti, birafatana. Reka ndebe ko- Hashize nk'isaha bari gutabaza. Yeee, dore umugabo wataye abana batanu we, akajya mu ndaya. Yewe mwa babyeyi mwe, murumiwe. Yaba bantu. Muganga, duhereze ubufasha. Muganga, tubabarire. Muganga, uyu mukobwa ni uwanjye. Muganga, uyu mukobwa ni uwanjye, muganga. Muganga, dufashe, dore n'uyu mwana niwe none ari kurira, dufashe, muvure vuba. Ibi bintu ndabona ari urundi rwego. Giye nabuze uburyo mbitaramo. Kamerama, uziko rugihambiranye, ibintu ni danger. Kamerama, ngwino hano nkwereke. Ko badafatana uko. Ay, nka rero. Yego. Mwiriwe. Byagenze bite? Ntabwo nari nzi ko uyu mugabo afite undi mugore. Yaje aranireta, turajyana nyine, ubwo nyine twasanze tumeze gutya. Mfite umugabo nanjye, naciye umugabo inyuma. Mugabo yewe. Ndavuga. Birafata igihe kingana iki se? Nuko. Yewe, ataye bombo. Muhishe ubwambure bwanyu. Mwambare, mwambare. Mwambare, mwambare. Muzongera. Mwambare, murahatwitse. Ambara gutya y'intuza. Akira umupira, fata wandaya we, wandaya we. Imwe muri kwikubita amabye. Sha, ibibera ahantu ye rwose ntimundenganye, nabuze uko mbyita. Hanyuma rero, nk'uko mubyibonera n'amaso yanyu, ndabona ya nkuru, niba izi nkuru tuzajya tuzita impamo, niba ibivugwa burya ngo nta nduru ivugira ubusa imusozi. Ngira ngo ibyo nsanze muri aka gace byo noneho ni agahomeраmunwa. Ngira ngo nguko uko mubibonye. Cyakoze izi mbaraga agiye nafataga nk'iz'abarozi, ngiye sinzi uko ndaza kubyita, niba ari abapfumu, niba ari abarozi, niba ari abaganga gakondo, kuko nk'uko bivugwa ntabwo nzi ikinyarwanda kiboneye umuntu yabishyiramo. Icyakoze burya menya imbaraga za gakondo kuko ari uko zikomeye. Ubwo ngira ngo namwe murabibonye ubu busambanyi. Cyakoze niba hari abantu bameze nk'ubu, bumenya buzajya bugenda bugabanuka gato ngaho. Blessings, dukomeze tugende tubana nyine, amabara agaragara tugenda tuyashyira hanze, turebe uko gahunda zikomeza kugenda zimera. Dusubire ubutaha. Ibyo mboneye aha ni akumiro, ni agahomamunwa. Ibitekerezo byanyu hasi muri comment.